byarangiye se Miss Mutesi Jolly umubuze byarangiye ucitse intege oh ya nago nacitse intege ubize gute se ko tu mu gikari umuntu bandi kubonyegeza gakega utekereza iki kuba abakobwa bakunda ba diaspora cyane ya ni ya mafaranga tubavugaho ni ya mafaranga abantu bababonana kuki abakobwa bakunda ba diaspora cyane teta shaka visa iPhone ndetse n'imodoka ngo nagushubije baba bashaka teta bashaka visa iPhone n'imodoka ariko si bose kubera iki mudashakana rero abantu bari muri America first of all reka ngiye ngo muri banga tumwize ukuri urabishe ko ngiye ndumya kuri eh hari hari akoga beza harakoga bahari beza n'amafaranga tapshi namwe muri abakozi ya kuki mudashakana nk'abakozi bafite n'amafaranga bavuze n'ubwenge cyo gatafite ibibazo umwana w'umukobwa yageze muri America akakurira niyo nina kubgiye imico yabo kenshi irahinduka ni handi divorce ziba nyinshi iyo mushakanye mwembi afite ifaranga cyo nicyamera ufite ifaranga iyo aje mu rugo rwawe iyo umubwiye ngo inzura sa nabi kurupa arakubwira ngo nta n'ucyo ufite mwese muviye mu kazi ukambwira ngo babe ndananiwe ndashonje I'm hungry I need something can you do me something can you make me omelette arakubwira ngo no the stuff is over there go and cook for yourself kujya guhaha ari n'igihe umukobwa akubwira ngo jya guhaha cyane imodoka ujya guhaha ujuteke kandi iki akabikubwira gutya kandi ukihangana ukihangana wakora ikosa ryo gushaka guhangana nawe mugashwara mukarwana urafungwa most of the diasporas the thing that they do iyo barimo baradetinga abakobwa mu Rwanda bakoresha amafaranga you know what I'm saying bakoresha urukundo rw'amafaranga kandi urufungo rw'amafaranga ugundo rw'amafaranga kenshi iyo uguze urukundo urahendwa kandi amaherezo n'urubona uzareba bati arabatipe bipasa muremure ugasanga rwushaka umukobwa badahuje batari kuri type imwe ariko kubera amafaranga ikindi kintu cya kabiri icyo kintu cya mbere gushaka umuntu mudahuje type ikindi kintu cya kabiri gushaka umuntu mutarahura uvuye muri state ubikoreye igikapu uraje uje gukorana ubuko n'umukobwa mwavuye na kuri Instagram kuri Facebook cyangwa se pass mwavuye pass zigezweho basi muri muri America abakobwa b'i Kigali basiga bagurusha nk'ibigori ufata ukamuhereza abakobwa 10 hita mu umwe akavuga ati ngo mpisa mu yunguyu ingo z'ikigeze zabaye ngo gucuruza ibigori mbese ku muhanda ibisheke kugurusha ibi nagukuru mukobwa ati bari muri America bakamuhitisha mu bakobwa 20 ubwo bakobwa 20 gatahita uyu uwo nguwe rero ugasanga wenda exactly ugasanga uwo nguwe wenda ntago afite rwa rukundo nyarwo yes reka nsaza kandi mwifurize ibihe byiza kuri Kisimbi TV nizere yuko umeze neza nizere yuko ahuri mu bice bitandukanye ibintu ari neza cyane niba utameze neza kandi ndagukomeza nkubwira yuko isi tubamo bibaho niko bigenda uyu munsi biba byanze ejo bigakunda cyane rwose kubera Imana ya ndi kumwe na Fe Ruzi akaba harya ngo bahe ba muri United States cyangwa USA ngo ni hehe United States asa sabe kutangi kigali guseka ngo baragenda uyu mushama yitwa Feruz tuzangwa tuganira asanzwe ni inshuti yanjye aba muri America yeah hanyuma mbere ko mwakira reka mbanze marangira hari mwakuri cyangwa urabona ko nasa neza bamukubite na juice meze neza asante sana eh urakoze cyane brother eh yeah eh bukanwa bugatera rukanwe gake gake eh ubushize ntabwo bakorana ikiganiro kumwe na mu misi agateruye usomaho agafata usomaho akaga gufasha uratitse ubu misi uhe naje mugarukeho ahantu hakuri cyangwa cy'ubwenge mu Rwanda ikigali ni muri Jiva Collection igikondo niho hano DJ Brian yambarira nabandi bantu zibatwika hano ikigali Brian yambara neza Brian yambara neza cyane sibyo abantu bankoma rimwe yambara neza ni no comment muze kora ikiganiro nagiranye na Irene yagiranye na Irene ukuntu yari yambaye na tayi garagara tayi nabone neza cyane hano hejuru bigaragara neza ni Jiva uba wamwambitse namwe mujye yo mwambare neza muke muberwe n'abari state nabo bangane Feruz nawe asanzwe akora photography akaba anagira imyambaro agira ibintu bitandukanye byiza reka mbaze mwakire muhi kaze ubundi ibindi turabivugana nyuma Feruz ikaze murakoze cyane nako ndabona uri ku cyangwa kabisa ni bisanzwe izi nkweto se ubasha kwiruka ikiza nuko mu Rwanda nabajura bakihabangu banyibe ni ukana ariko ni OG
Yeah, it's ugly. Ugly for real. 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 Inkweto ya pirate. Yeah. Kwikaro iyasakuze. Zankweto za microgen. Eh, zankweto nyine zabo ngabo nka ba Rocky. Inkweto kanaje kwikara ikaba yaturika cyangwa ikagira gute. Sibyo? Yeah. Eh. Uri ku cyangwa. Urasa neza. Ndashimira Imana meze neza ndakomeye. So like just thank God because nagarutse mu gihugu. I'm home in my motherland mu Rwanda. Always in the Rwanda banumva meze neza no hantu banumva nishimiye kurusha ahandi hose muri state turabizi ko turiyo kugira ngo dushaka amaronko kugira ngo dushaka ubuzima ariko mu Rwanda exactly turi muri USA physically ariko mu mutima twa turi mu Rwanda twa turi wacu niyo mpamvu n'ibintu byose dukora ama investments yo turi ku investinga tugaruka mu Rwanda ndago tujya Nigeria ndago tujya muri Burundi cyangwa se ahandi tugaruka iwacu tukinvestinga hano iwacu mu Rwanda kuko dukunda igihugu ariko meze neza daho ndashimira Imana n'abantu bake ndabona wishimye mu bigaragara munakubonye urabizi ko ikintu cya mbere ndangwa kuri njyewe n'ubyishimo happiness is my first priority happiness is my first priority it's my number one priority yeah none se ibyishimo ubikura ubikomora kuki nuko ibintu bimeze neza nuko ubuzima bwo bumeze neza nuko nta kibazo ufite mu buzima bigenda gute well first of all naje gutekereza yuko nyuma y'ubuzima amaherezo twese no gupfa nushaka uhitemo kubaho unezerewe uzapfa nushaka uhitemo kubaho wishimye uzapfa nushaka uhitemo kubaho urakaye uzapfa so naje guhitamo rero akugira ngo nzabeho babaye kandi nzapfa reka mbeho nishima kuko nundi nzapfa nundi turo twese amaherezo no gupfa ariko at least mbeho nezerewe okay wese bibyishimye cyane nishimye byishimo atari uko mfite ibya mirenge kurusha abandi cyangwa se bya bindi bihagije ariko nahisemo byishimo kubera ko n'umuntu namenye Imana kuko Imana ni ugubyishimo okay Feroz duherukana dufite ibihumbi nka 550 uyu munsi turi 1M plus sibyo actually everyone in this state I'm going to congratulations my brother urabizi ko kabisa narishimye cyane umva reka mbaze iyo 1M reka mbaze nyimwere tureje 1M uno kuvuga ngo hari abantu bashya hari abantu bari kuri platform batazi Feroz yesero ko bazari tuhu mujama bite VP uyu nguye bamutumiye gute bimeze bite bibwire batemo my name is Feroz Chris Fresh Design Asian Patriot boy come a little over the states now I'm in Kejio ngura fashion ngura designer ubu bari kwibaza bati VP uyu ninde ngaho bibwire actually ndi mu fashion designer ikindi nkaba nkora videography nkaba nkora mu ndi mu businessman fite sto in USA iba muri New Hampshire yegereye Boston akaba naho nuye so muri make ndi uwo muntu kandi agitacyari ngaragu uracyari ngaragu exactly searching yeah searching and happy byarangiye se Miss Mutesi Jolly umubuze byarangiye ucitse intege Oh yeah, nagona chitse ndeje ubizi gute se ko tu mu gikari umunyo bandi kubonyegeza gacenga. Miss Jolly ubizi ko she loves privacy. No amuri dakunda ibintu byo kuba outside. I'm that type of guy, you know. Udashaka kunda ibintu biri private, munda privacy. So shura kuba dukorera ibintu byose muri ibiceke no kumwandika. Wowe na Jolly ubu ngubu ugasanga hari ibintu byadanje mu gupanga. Nago nabivuga right now. Yeah. Okay. Privacy is everything. Eh. Hanyuma Feroz, ukora ibyanye n'amafoto, videography muri rusange muri America, imideri, iyo si ubamo muri America. Yeah. Ariko ntabwo twaduherukanye. Cyane. Kubyo byaba byiza wapfutitinza abantu bakamenya wagwana. Ni ibiki bishya ubafite iki? Ese ubu ngubu urafotora gusa, nibyo ukora hari ibyo runako curuza biza hano cyangwa se babisanga muri America gusa bimeze gute Exactly that's a good question Actually dufite duka fite store muri America it's all in one icyiza cya America nagara nk'ano mu Rwanda urabizi ko buri duka ugomba kuba ufite imyenda gusa cyangwa se ari ibiryo naguvanga ariko muri state it's all in one kuko accommodation cyangwa se kwishyura inzu biba biri very expensive so muri USA fitemo imyenda fitemo section y'imyenda fitemo section y'ibiryo actually sinaturally no muntu duko no mu supply no mu vendor wanje no ndangurira ibintu ino agashya kabanga ibi byose ubona ifu y'ibikoma byose akarusho inyama zihene n'ibindi byose akarusho ya byose byose byo curuza yose ari ibinyomoro warabimenye
ibinyomoro n'ibinyomboro iki warabimenye imineke potero nayo ndazifite tomatoes all those stuff acho rabyuka ko mwakushize like nyitangira nyigira USA najya kujya kubigura mu babo bazungu right nkabasaba tomatoes bakumenye ibyari byo bavuga tomero go bafite tomero bakambwira ko bafite tomero simenye ibyari byo patatoes bakambwira ngo ni potero ariko ibyo byose rero mana agize neza nari bifite muri store byose store yanjye noneho inyuma ya store yanjye the back room no what is for a section no what icyumba cya studio surumva rimwe imyenda ibiryo na studio it's all one aha nyuma icyo giye tuganira rero hari abantu bamwe abantu ntago twumva ibintu kimwe hari n'uburyo abantu batekereza bitandukanye yeah kandi ugasanga umuntu n'ibintu atekereza so ati sibyo yeah cyangwa nibyo mu buryo bucuritse cyangwa nibyo byanyabyo bavuze yukubeshya ati mbega umujama w'igikabyo we mbega umujama ubabeshya ati byo bintu babwira ntabwo ari byo ati byo bintu bavuga ngo wafite ngo hana code eshatu uyu ntabwo bishoboka ariko yongeye ndebye page yawe kandi afite imyaka mike abaye nari mfite imyaka 3 ubu ngumaze kugira 5 years in USA kandi it's almost 6 years now kandi none nabanze no kugira citizenship kandi baravuga urumva ngo arabeshya ngo urumva rero biba byiza iyo ubwije abantu kuri ko babwira ibyo ari byuka n'abanyomozi kwabwira yuko bishoboka koko exactly hari nabo twaganiriye bavuye nabo muri United States batubwira eh actually hari umukobwa nabonye baje hangaha kagiye twande nyikiva hangaha ariko umwibagirwa nago mwibuka umukobwa baje aravuga turi amutipe ari kubeshya ngo ama telefone y'ubuntu umukobwa witwa Christelle uwo Christelle ngo ama telefone muri America telefone y'ubuntu my friend iPhone z'ubuntu tukaba tuzibohereza mwese muri abiziko muri abavandimwe naba mfata telefone ngajya nyishyura ku iposta buri gihe sabe akira ama telefone akira ama telefone yavuze ko telefone yavuze ko gusa abantu benshi baramurakariye pe hari umujama witwa uyu mutipe ukora ama space kuri Twitter Godfather yitwa Godfather okay Godfather kavuga muri accent yawe Godfather right ari Godfather Godfather ni nshuti yanjye twaravuganye arambwira ati msaza wambabaje cyane ufite kiriya kiganiro wakoze ntabwo byari bikwiye turi amukobwa yabeshye cyane yatubekeye yandagaje mu diaspora ati yavuze ukuntu ngo tubaho kunguzanya buri kintu dutunze ngo telefone ngo imodoka ngo iki ngo kubaho ngo nta buzima dufite none arenzaho ngo phone n'ubuntu byaranamurakaje ari ikindi kintu yavuze byaranamurakaje wumve byanyabyo completely apparently ari nyimikino byanyabyo ya arambwira ati mani ntukazana imikino ngiye narababaye uziko ari jambo nubisha avuga ndibyibuka ariko navuye hanga atakora ikiganiro imyaka 3 urashize ngo uri amuhungu arabishye ngo namuntu amara imyaka 3 muri yose akore business sabe ndabizi kureba status zanje story yanjye urayireba kitara yireba n'abandi bose barabireba ibiryo byose ucuruza biri ku karubanda ndacuruza natangiye ageze mu mara imyaka 3 nakubye ko natangiye muri fucking jobs right izo muta fucking jobs ariko nagari fucking jobs kuko muri Amerika zo bazita ngo iki mwebwe barakazi gasanzwe nta so nakazi mwebwe naha muzita fucking jobs ariko na ma factories nakazi ko muri factories sanga se just work like other works you know what I'm saying ariko yabivuze ko na muntu udashobora kugira imyaka 3 ngo natangize business ati muri America ugafungura business oya ariko nimba rikango gize ukuri sabe ndi budashobora kugira kuri iki kintu bivuze ko ndetakegeraho ndi mudatunze imodoka bivuze ngo ndi ko yatayitunze ndi mudafite inzu mu Rwanda bivuze ko ndatayifite ahubwo ni process kandi ni amahirwe n'imigisha yatandukanye buri wese agira imigisha ye buri wese agira amahirwe ashobora kuba yageze muri Amerika yavuze ko byaranze ngo agaruka inaha ibintu nk'ibyo ngibyo wowe niba byaranze abandi byarakunze reka imana ntabwo irobanura ku buto ngo buri kintu ngo nungu umuntu nakagukangisha iPhone ngo ubira ngo bere inguzanyo uravuze ko ari n'umuntu ahubwo ngo ni ubuntu ibintu ngo nyine ni ibintu ngo uragenda ukayifata sabe wakiriye aba diaspora batandukanye right na iPhone ntabwo ari ubuntu turayishyurira iPhone zigeze nko ku cya 5 ubu ngubu iPhone shyashya zigeze ku cya 5 15 Pro Max zigeze ku cya 5 cya 6 ariko ziraza amapirate bagurira handi nazi mu Chinwa wenda zirimo muri bisa ariko ziri state kuko zigura muri Apple muri Apple Store ziba ziri none fazo ntizabaye muri ziba ziri very expensive Chinwa gwazikoze nizo muri America n'ubushinwa gwazikoze I know ariko states nyine ibintu biri states urabizi ko biba biri OG right na camera wa nayibonye ni R6 ni nziza cyane by the way njega ko rowo mu cameraman no munani mu journalist mu Rwanda ufite R6 eh ira burura hens ni njanje nyo nkoresha na ama miliyoni sabe warakize imara bizi naragize ko rero ko nguze camera nanjye nshaka kugira ko camera ukoresha nanjye niyo mfite urabizi ko nifata narakize ko rero ko camera mfite ariyo mfite kuko ariyo oya kugenze come on no nuko ihenze bro Hey, friends, hey.
ni sawa cyane donko birashobora gukorera business muri America umuntu akigerayo birashobora ko swat watangira ubuzima utangiriye muri ibyo ngo byakoze byo muri factories ukavaho ngaho ugatangira business imyaka 3 bikaba bikunze actually let me say this kumu diaspora wese uri muri America cyangwa se n'umuntu wese ufite zo kujya muri America please nukumva yuko gukora muri factories ari yo destiny yawe that's the way of your destiny akazi n'umuntu uri mu Rwanda nimburi kuri kwanga nyuma ama modoka none hanya bugogo nimburi koza ama modoka nimbufungura boss gipangu ntago ari yo destiny umu security guard wanje ahumba ndamubwira ngo umu security wawe ufite umu security ahumba bose ko bikukanze na ufite barabyemera barabiza abanze barabiza kandi buri gihe niyo nsotsa mfungura barabibona ndabipostinga nabirenza ariko nuko vanga wowe ufite umu security ahubwo Nira ko abanyarwanda benshi barabafite ba security. Na mu security ufite mu rugo? Twebwe sana ko ari mu Rwanda. No mu security ni kuvuga. Byoroshye binoroshye kumuhe. Mu security ni umuntu ugufungura umuryango kugira ngo imodoka yinjire. Ari wowe umuhemba Feruz. Cyane akamenya ko imbwa zawe zariye. Feruz. Akamenya ko ibintu bimeze neza ashobora gufasha kukoziriza imodoka. Ariko njye mubwira ngo Ari wowe umwihembera Feruz. Why not? Ako ndamubwira ngo reka njye ku kuri point narindiho ndamubwira ngo this is not your destiny ubuzima ahanga aho uri guca nakwigiza mu masezerano yawe n'umuntu wese uri gukora factory mu Rwanda muri America ntago ari destiny yawe n'umuntu uri gukora uhagaze ugakora amavatsa muri abizi kugira ngo amafaranga menshi birashoboka kugusaba gukora cyane ariko bikuru ufite purpose yuko ejo cyangwa ejo bundi wa creating now business yawe nacyo ni kijyo ngo kwikorera kuvugira natangiye kwikorera life changed America ndayikunda ariko kuri muri factory uraridamu kabyuka shift after shift over times ukuva America urayanze nabizi kongera nagiye kwiyahura nige kwiyahura kubera depression y'akazi n'iki kumva kuna niwe nibiki ariko utangiye kwikorera ubuzima burahinduka bakaba bwiza kandi byose bigiraho kubera gukora cyane n'Imana mu byukuri hanze y'u Rwanda mu bihugu bitandukanye harimo abantu benshi bafite ubuzima bwiza kuruta n'uko umuntu abitekereza yes sir baba mu mazu meza pe amavira meza byataye 100% kandi biguriye yego baguze kuburyo ushaka kubikubwira ntubyumve ariko nanone hari umuntu ubikubwira abantu bakavuga bati oya ibi ni ugutwika oya tubwiza ukuri umusekirite ukamuhemba wawe uhoraho n'ubwo ubu ngore mu kazi uri kuvuga umusekirite muri America wawe iyi muri America ah muri America n'abasekirite bakubaho mu mazo simubeshe ari umwanzuro n'igihe muri America oya ndi kuvuga hano muri state no way muri America ugugwa ugikora umuhemba yego eh nta kintu wazagiraho kuko wagikora umuhemba nawe kwisanga ariko ari kinchanze rero oya ni hano okay yeah I got you you got me right that's what's up icyambere cyakubwira sabe muri America n'abakozi bo mu rugo bahaba ni wowe wenyine bikorera ibyawe byose uritekera urisasira uki papa uki mama uki sasira cyane cyane no ingaragu muri America buri abafite ibibazo bikomeye cyane abantu bibana badafite abashiri abaho ubuzima bugoye cyane uva mu kazi ukazi ukitekera in everything so biba bigoye cyane usanga rero ko ufite umukunzi mupanga shift agateka uyu munsi ugatekejo si nk'ibyina hangaha madama gutekerwa mbere utagucyumwera iyo ufite umugore aramukora shift zo guteka none Feruz kuki udashaka umugore cyangwa urukundo tubona rw'ibinyoma hagati y'aba diaspora n'abanyarwanda ngo rwaguteye ubwoba hoya kuba narashaka umugore suko ari kubera ubwoba bwo gushaka cyangwa iki uko urugo rw'undi sibo rwawe cyangwa sibo rwanje sibo rwawe buri wese agira urugo rwe rutandukanye bitewe n'umugisha w'Imana nakubwiye n'amahirwe y'Imana kandi urugo rwiza urugo rwiza n'umugore mwiza ubihabwa n'Uwiteka ariko imitungo amazu n'amamodoka biragwa n'ababyeyi kuri njyewe rero kuba narashaka nagaru kubera yuko ufite ubwoba ahubwo no kwigiye kitaragera Feruz kubera iki abatipe bari hanze mu bigo bitandukanye aho ngahuba no muri za Burayi kubera iki akenshi bagirana ibibazo nabo bakundana nabo hano mu Rwanda kuki abanyarwanda kazi cyangwa abanyarwanda babeshya aba diaspora mu rukundo benshi usanga bari mu marira kabisa aba diaspora okay hari umuntu wakiriye hanga sinzi nimba arinde ariko yaravuze ngo aba diaspora mufunguke mu maso right yego ni umudamu wa muri Belgique ya njyewe nyeka ko most of diasporas the thing that they do iyo barimo baradatinga abakobwa mu Rwanda bakoresha amafaranga you know what I'm saying bakoresha urukundo rw'amafaranga kandi urukundo rw'amafaranga ugundo rw'amafaranga kenshi iyo uguze urukundo urahendwa kandi amaherezo n'urubone uzareba bati araba type bipasa muri mu rugo sanga rwushaka umukobwa badahuje batari kuri type imwe ariko kubera amafaranga ikintu cya kabiri cyo kintu cya mbere gushaka umuntu mudahuje type ikintu cya kabiri gushaka umuntu mutarahura
uvuye muri state ubikoreye igikapu uraje uje gukorana ubuko n'umukobwa mwavuye kuri telefone kuri Instagram kuri Facebook cyangwa se pass mwavuye ati pass zigezweho basi muri muri Amerika abakobwa b'ikigali basiga bagurusha nk'ibigori ufata ukamwereza abakobwa 10 hitamo umwe akatavuga ati ngo bise mu yunguye ingo zikigeze abaye ngo gucuruza ibigori imbeze ku muhanda ibisheke kugurusha nagukuru mukobwa utipe bari muri Amerika bakamuhitishamo abakobwa 20 20 agahita uyu uwo nguwe rero ugasanga wenda exactly ugasanga uwo nguwe wenda ntago afite rwa rukundo nyarwo narwo ari type yawe remember ko kwisi ingero turi kwisi ariko ntago turi kuri type zimwe right urugiye gushaka umukobwa kubera amafaranga menshi uje kugura urukundo urahendwa urukundo ntago rugurwa urukundo rurakora ni hagati yanyu mwembitse feelings murahura mugakacinga feelings mugakundana nta kiguzi kirimo ikintu ngiye mbona cyambere aba diaspora tugomba kwirinda ikintu cyo guhereza abana b'abakobwa amafaranga kugira ngo badukunde niba umuntu agukundira kwihanganira kandi ikindi kintu cya kabiri niba mugiye gukora ubukwe n'umwana w'umukobwa uri muri Amerika akaba ari mu Rwanda please banza uze ugerageze muri vacation fata ukwezi kumwe amezi abiri uhure nawe ashobora kuba wenda ari umuntu urakara vuba akakukubeshya katarakara ashobora kuba ari umuntu ufite indi mico runaka udafite impapuro kandi nawe ukeneye urukundo yabigenza ati niyihangane abanza abone impapuro man hari igihe byanga kandi umuntu akaba akeneye umuntu umuhoza amarira thank you so much aho kugira ngo wihangane byange umwaka umwe ibiri itatu cyangwa se wibuke bizanga imyaka yose yo kubaho kwawe wategereje impamvu rero nkundo zibamo amago y'abadiaspora n'ababikigali biba mu marira kenshi ni ukutabasha kumenya umuntu mukundana nabo kuza ngo mwige umenye uwo ari ubanze mumenye hari ijambo The Ben nahuye nawe this last weekend nahuye na The Ben abantu bafite Instagram yanjye barabibonye yangira inama twakoze nawe ikiganiro just bisanzwe naramubajije ngo niyihe tips wahereza umuntu w'umusore nkanjye w'ingaragu uri gushaka yarambye ngo Chris The Ben Tiger B yarambye ngo ikintu gikomeye ugomba gukora mu buzima uzashake umu best friend wawe umukobwa uri best friend wawe umu girlfriend wawe banza umugire umu best friend kuko umu best friend niyo abaye ibibazo arakwihanganira gushaka best shaka best wawe ubwo nawe abatipe b'ikigali bujya bubona ngo best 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 amaherezo muzayabona ni yahandi ni mu rukundo uzirinda umukobwa ukubwira ngo sabe uyu ni best biba biri muri process nyambo ko ariko ambwira kuri titi brown buriya wasanga bari muri process nabo bucece save the date uzabona titi abatunguye tungu puf adutemo abatemo munsi yagize anniversary this happy birthday to you my little brother titi ni umuvandimwe wanjye ni petit frere twarabyinanye muri zone temple mu gatenga muri azaf tubyinana no ku ishuri tukanye se patrick ababizi baratuzi twarakuranye so happy birthday to you my little brother yego byasaba iki ngo umuntu abeshye feruz mu rukundo umukobwa kubeshya kabisa biramusaba iki ngewe nsaba abakobwa bambeshye birasaba iki kugira ngo umukobwa abe yakubeshya byamusaba iki byamusaba iki byamugora gute kugira ngo mbeshye arize mugiye kumbwira ngo nsaba umukobwa byasaba iki umukobwa kugira ngo abeshye feruze kuko hari abantu byoroshye kubeshya hari nabo bigoye hari nabo bidashoboka erega buriya iyo uri umuntu ngewe akenshi nsiziranye n'abantu bakuru abashuti banjye n'abantu bakuru banduta ngenda niga rero ubuzima ni ishuri ugomba kwiga iyo diplomate avuze ngo life is school uriga njyewe nabashe kwiga ubuzima ntabwo navuga ko ari byinshi nzi ariko umukobwa ukubeshya sabe uramubona ikintu cya mbere umukobwa cyamusaba ko mbeshya nakeka nacyo kukubeshya we ntibishoboka umukobwa ntabwo apfa kumbeshya feruze nta mukobwa uriya kubeshya mu bakobwa bose nakundanye nabo aba ex banjye reka nkubwire aba ex bose twakundanye sinavuga ko bambeshye twarakundanye ariko hari umuntu mukundana ntibivemo ugakomeza nawe ugakomeza and you guys you move on that's how it is neza haba habaye iki haba habaye kubeshyanya ku ruhande rumwe ntabwo ari ukubeshyanya hari igihe habaho kutumvikana kuki muhuza kuki noneho mutandukana okay urabizi mu gihe mwahuje bivuze ngo biba biri haba harimo compatibility ntabwo ari ukubeshyanya ni ukubeshyanya for real yes aba ex ba mwarabishanyije ubwo ngubu nge ntabo mfite ah wakunze abademo wawe tushaka ukanye uwo mu ex wanjye naze hano abivuga ah sabe nyamara sabe umva mukomati ngana ba ex mukomati ngana mu tsibirenge ngira umwe ugira umu ex yego umwe ubwo mwarabishanyije uko byagenda koza bahara abaye kubeshyanya akareka tubifate gutyo nta kibazo none se niba mwarahuje kubera iki mwahuje niba mutahuje habaye iki kare ask you something muri iki gihe ikintu cyitwa gutandukana kw'amago cyabaye cyinshi cyane
uhereye muri USA imibare iri kwiyongera cyane. Noneho aho bigeze ubu ngubu n'umugore n'umugabo bafite abanyabana batanu basigaye batandukana. None se abo nabo barabeshanyije bakabyara umwana mbere w'abeshyano wa kabiri, gatatu, wa kane babana mu nzu imwe kugeza ku wa gatanu. Ibyo muri diaspora ntabwo mbizi ariko mwebwe n'umwihariko. Nta n'abantu batandukana bafite imyaka bafite abana batanu. Mwebwe n'umwihariko. Muri ya state ni umwihariko kabisa. State ibyo nibyo nibyo ndabizi. Ni umwihariko mwebwe hari ukuntu buri muntu baba baramwubatsemo kuba independent, baba baramwubatsemo uburenganzira bwe, ibyo yemerewe, ibyo atemerewe, ibyo mugenzi we yagukoreye, no kurekarama no gusaba ko bita bisenyuka. Aho tugiye bakubwira ati ihangane, ihangane. Ara state na ihangane. Iyo muje mwembi mwiyemeje ko mutandukana, uzi n'ahangaha mu Rwanda ejo bundi. Uzi Kigali? Yes sir. Wakiriwe n'umukobwa w'umu DJ witwa DJ Flix. Yeah. Eh, ndumva rapostinga aravuga ati DJ Flix agiye aha muri iri joro biragenda gutya ntabwo nabe. Ariko ndumva ibintu byose avuga buri ugibora ari byose. Eh, biba ari byo. Ah, na. Ko nta muntu nta munyomoza. Ntujye umuntu umuntu yapostinze ibintu akavuga ati iyi ni bullshit, ibi ni fake news ntabwo ari byo. Uzanye ariko umuntu wanyomoje ndumva. Acho ni nawe namubona. Kandi akora akazi ke neza cyane. Ntabwo uramubona. Ndavuga ati dore mu diaspora wa DJ Flix nawe waramubonye nawe yegukanye mu diaspora ntavuga ngo kabyarabo kuba kabaye koko Feruzi n'akanyoni mbona batangana bimeze bi wowe na Flix mwahujwe n'iki bimeze gute actually Flix yaramfollowinze kuri IG arangije amaze kumfollowinga amufollowinga back ijambo rya mbere yanyandikiye aretse yarabanje aragufollowinga yaramfollowinze and then mufollowinga back bivuze ngo uri umu influencer kuri probably kuko influencing abantu benshi yeah so anyandikiye aranyandikira ahise anyandikira ngo thank you for following me sir thank you for following me sir byo anyandikiye yeah thank you for following me sir ndabwira ngo you welcome tutangira kuganira gutyo tuba inshuti tumaze kuba inshuti arambazaza muri za KGL jari ndabwira ngo I'm coming KGL very soon tuzahuze atambaza naza kugufata ndabwira ati turapanga niwe wasabye kuza kugufata twari inshuti of course agomba kuza kumfata kuko turi inshuti na n'ubu turi inshuti uretse ko tutari ya close friend nka mbere ariko ni umushuti n'umwana nyine w'inshuti yanjye nk'abandi bana bose ya nta bintu byinshi birimo nta bintu birenze birimo nk'ibyo abantu numvise bavuga yaje kukwakira gusa yaje kukwakira n'abasisi bandi in law n'abashuti bandi tugeze mu rugo tura chillinga do having a fun barataha ndaruhuka birangiriraho turi inshuti na n'ubu none se ntabwo byarangiriye aho ngaho ya bivuze ngo anytime twabona ikintu runaka hagati yawe na Flix icyo kintu icyo ari cyo cyose nk'ikihe bwo ngubwo nk'ikihe uri umu fashionist akaba umu DJ nta kintu mwakuriyetinga business byo cyane business kuri business cyangwa se n'ubuzima busanzwe social life nta kintu cyavamo social life nk'ikihe buriya nk'ikihe buriya nakubazaga ukurikije ukuntu mubanye ya kugenda tugasohoka tugasangira urukundo ruwe urukundo nkukunda nkuko nkukunda nkuko nkunda undi oya oya Flix ni umukobwa just a friend yavamo wamukunda just a friend cyangwa byararangiye kandi mukunda namwanga se namwangirira uramukunda nta muntu nanka yabihakanye yaravuze ati rekareka yabihakanye ko namwanze yaravuze ati rekareka giye twahuriye aho ngo yaravuze ngo Feruz yari yansabye yes muzanira ururabo ku kibuga cy'indege donc cyari ikiraka cyari okay reka tubifate gutyo nk'ikiraka which is good nabirenze birimo ni umushuti wanjye abantu nyine dumba arabizi ko akunda gutwika yarabibonye atabishyira muri sansi y'urukundo cyangwa iki ariko Flix nyine ni umushuti nka naba ni umushuti umwana w'umushuti wanjye nk'abandi bana bose bashuti banjye hanyuma ubwo dore ko kuganira wavuze ko cyangwa abwiye abantu ko mu bakobwa baba mu Rwanda rufite abakobwa beza benshi exactly umukobwa umwe umwe ukwiranye na Feruz ari Miss Mutesi Jolly aravuze ati abandi ntabwo nshaka njye nshaka umwe nakubwiye Miss Rwanda sinzi impamvu yise utoranya Mutesi Jolly nakubwiye General Miss oya waravuze uti mu Rwanda umukobwa nshaka ni umwe ni Mutesi Jolly oya umukobwa nshaka aho bigeze ubu ngubu n'uhumeka oya umukobwa nshaka aho bigeze ubu ngubu uw'imana nshaka ko nshaka atari uw'imana nshaka ko nshaka niba ari Mutesi Jolly byaba sari like nagaraba marriage nandi nange ndabe engaged as well byashoboka
ariko uwo ari we wese Imana ishaka ariko umwana wese w'umukobwa w'umunyarwanda tumwita Miss ni Miss Rwanda mugabe ba Miss Rwanda mubona na ba Miss bajya mu marushanwa ariko umwana wese w'umukobwa w'uyaminiya akumva ko ashobora kuba umugore wa Chris uwo ni Miss Rwanda ngo deha barase babumvise ako kano gasubiremo gasubiremo umwana w'umukobwa umwana wese w'umukobwa uyumva ko ari mwiza cyane ari mwiza ufite imico myiza waba umugabo waba umugore wa Chris uwo ngo uri mu Miss Rwanda warawe njye mpita nkugira mu Miss Rwanda umugore nzashaka cyangwa Miss Rwanda uzahita umwimika kandi zakora zakora ubukwe bwanjye kuri kuri ku isimbi sinabikubwiye ndagusigira avance ariko Feruz uyu mwaka nasenye avance Feruz uyu mwaka nasenye avance Feruz ushobora kuba uri umutwitsi ntabwo njye urabizi urabizi ntabwo ntwika ibintu byose uvuga biri real nibyanyabyo nibyanyabyo batubwira ikintu kimwe watubeshye ntacyo na kimwe navuze nabeshye ntacyo watubeshye ntacyo na kimwe navuze nabeshye ahubwo abantu bo nibo bavuze ngo ibi nibi arabeshye ibi nibi nabareshye ibi nibi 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 urabizi ko mu buzima ntabwo abantu bose bakunda kumeze neza sabe ntabwo abantu bose bakunda ko bishimye ubu ngubu uraza kubona ama comments ari negative uraza kuyabona abo ngabo ni babandi Brian avuze ngo barya baba bango bari bishimbo bakajyana capati ariko wa muntu parika n'agashobora kubona nezero umeze gutya n'abana ari muri vibe bagati ah ara vibe ngo ngo oh that guy God is doing great for him I'm so happy for him I'm happy for your success you know what I'm saying but ngo you know this guy yeah this guy look good kandi no tip of the vibe I love this nigga I love this guy akumva ko urishimye ariko wa muntu wari bishimbo wa wundi utaparitse uraza kubona muri commentaire ariko cyo ngundira abakobwa b'abarundi katsi barankunda cyane baraza bakabatuka koko Feruz abarundi katsi murankunda nanye ndabakunda abarundi katsi baragukunda they really love me ufite ikimenyetso reka nkwereke kugira ngo tujye kurushanwa muri comments turabakora abakobwa abanyarwanda kazi bankunda cyangwa abarundi kazi abarundi kazi mujye gushiraho flags z'uburundi hano muri comments abanyarwanda kazi namwe mushiraho flags z'u Rwanda kugira ngo turabe bakunda turaza kureba Feruz ni bane ubutatu tuzabivugaho tuvuga ati abatsinze ni abangaba icyo kintu tugishiraho imaka kuko abarundi kazi banyeretse abarundi utudrapo tw'uburundi dukunze kuba twinshi dushobora kuba twinshi mu Rwanda rero nazo none n'uko twashyizweho n'abajama none ushaka gusara n'abajama bashyize umujama witwa Clarisse Sabaho ushaka kuba yashyizeho izina rya fake account yes aho yareka urose fake account zaba 50% zose jana ariko ntago bishoboka abakobwa barundi barankunda Feruz niki kiri challenging kuba muri America uri umujene no soroma kuba uri single uri umujene muri America utaravukiye niki biri challenging ikintu kiri challenging cyane iyo ugezeyo hari ikintu cyitwa racism bavuga negroes ibintu nk'ibyo ngibyo bibaho cyane cyane mu barumuna bacu ko tutarabyanjye sindabyara ariko gifite barumuna bacu biga ku bigo by'amashuri challenging tugira aho ngaho kutarahuvukiye barumuna bacu bajya bagera ku ishuri ikibazo cy'ama racism ugasanga wenda umuzungu ari kumwita singe ari kumwita nyine akakwita nyine negro you black guy get out of here ibyo tuntu tubaho ku bana b'abanyeshuri bagatuje atwe kuko turi outside ntabwo tubibona twebwe kuko tuba turi mu tuzi n'ibintu bitandukanye ariko no mu mutuzi tumwe na tumwe hari ababosi baba bafite ikintu cyitwa racism muri bo twebwe rero nk'umunyafurika umwana w'umunyarwanda bavukiye mu Rwanda agakurira mu Rwanda akajya kuba muri Amerika hari igihe challenge iba hari igihe ubara n'umuzungu ufite racism ugasanga mushiringa parking waparika mbere ye agasohora imbunda akandako no gukurasa abanyafurika benshi bari gupfa muri Amerika kubera icyo kintu kubera kutamenya umuzungu azana imbunda agatakurangiza akakubwira ngo you have to take your shit out of my parking afite imbunda cyane agashoringa akavuga amagambo mabi kugira ngo navuga ama effort kugira ngo urangi urakare nyine kugira ngo urakare utangiye ku agreeing with him utangiye nyine gutangira kuvugana nawe what are you talking about we shared the parking if I came in before just wait for me I'm gonna leave a letter anaga kuvura wote you have to take a shit out of our parking itubishije rero arakurasa tuzi abanyarwanda benshi abayarundi abanyakenya aba Nigeria aba Somali batakaza ubuzima bwabo bwinshi muri Amerika ikindi challenge tugira no bapolisi bo mihanda aba polisi baba racist. Inama cyakubwira abasore nkanje bari muri USA dufite amaraso ashyushye. Amaraso ntabashuka. Amaraso ntadushuke mu gihe urutwara umupolisi akagupulling up. Please go on the right side. Gerageza lowering it down your window. Ganira nabo. Kandi nakubaza ngo sir, can I sketch your license? Mubwire ngo yes sir. Amagambo yose ukoresha arenza wo sir. Kandi amaboko yawe abari hehe kuri wheel. Yeah. Reka iyo ushatse rero gutangira kuvuga ngo ushatse kumwereka yuko uri da aba black urabona abana bavukiye muri America aba black bazi a lot of English bafite ama accent yariya ubwira lesa ninjye kubwira ngo I can't give you my license for what I didn't do nothing
I'm good. I'm going to go, no, sir, you just speeded. I didn't speed it. I didn't give you my license. Step out of the car. I step out of my car. This is my car. I bought my car. I just bought this car. I'm going to go, I'm going to go, I'm going to go, I'm going to go, I'm pulling up, I'm going to go, I'm going to go. So, I'm going to go, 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 please, twitwararike muri Amerika. Cyane igihugu cy'amahanga nago twahavukiye twitwararike mu gihe polisi akubwiye ngo usohoka mu modoka ivemo mu gihe akubwiye ngo ginyuma zaranguciro kushira mu kinyuma ngufunge byemere kuko uragenda kugufunga mugakora sentence mugakora sentence ibintu byose mukabirangiza ugataha. You know what I'm saying? No mu landlord wawe cyangwa se mu neighbor mujyazanye agreement just go away, run away. Muri Amerika kugira ngo ushobore Amerika nugirageze gushaka gutongana n'umuntu w'umuzungu n'uguca bugufi dongo arakurangiza kandi ari muri Amerika. Urabona ukuntu ahangaha twica inkoko ukuntu twica inkoko mu masegora ugare usabe ngo urashaka inkoko bagata bayica urashaka ihene bagata bayikata hari niko baturangiza muri Amerika mu black area. You just like a chicken, they kill you right away. So you have to be sure you have to use your brain, use your mind, be humble. Kuba muri state ugomba kuba humble kugira ngo usucceding muri kiriya gihugu. Be humble mu gihe no mu kazi cyo kuzana amarere mu kazi barakwirukana. Be humble mu byose ukora n'umuzi musanzwe n'abari mu Rwanda duce bugufi ikibaro n'ikimana. Yego, akandi kantu nshaka kuvuga kugira ngo nyangize kuri sentence tujye ku kimbi mu buzima busanzwe kuba simple nta kintu kiryoha nkacyo sabe ikintu bitwaye kuba simple nta kintu kiryoha nkacyo urano ku rumeze neza ndi guhumura mu bandi ariko ejo nzanuka mu bandi. Uyu munsi ndi guhumeka ariko ejo nzaba ndi kuno. Ari abantu bakomeye cyane bagiye poli n'abandi bantu bakomeye banyuzeho bagiye ariko yes, baba yamateka nanjye zaba amateka nawe zaba amateka ariko se nyuma yo gutana iyi nkuru zasiga imusozi gerageza duce bugufi. Bruce Baldwin yaririmbye ngo uru Rwanda ni ruto bikugira mu munini no muri Amerika bikugira munini ahantu hose uje ku isi cya bugufi. Simplicity is the key of the success. Be simple, that's it. Feruzi, urakoze cyane kuri icyo kintu uvuze. Ni cyiza cyane guca bugufi nta kintu na gito bitwaye. Hanyuma uvuze ko cyo gutunga imbunda, ese nawe wemerewe kujya muri shop ukayigura ukajya uyigendana? Yes sir, nemerewe gutunga imbunda kuko nabaye mu citizen n'umunyamerika n'umunyarwanda w'umunyamerika. Ubu tuvuga kuki ntayo utunze rero? Kutambwira congratulations, nabonye citizenship ndaje mu kanya dutse tubinywera turabinywera. Nusi ko ari abantu bamaze imyaka 20 zifite se kubera amadega n'ibindi bakora. Donc umuntu aba yazize discipline ntabwo aba yazize ko uba yazize discipline yawe uba ufite ama red flags menshi muri social security yawe. Iyo umwe ufite ama DY bakagufata n'ibiki ntabwo baguha citizenship. Ikindi niba ufite deni rya RIS, abantu bazi RIS muri Amerika barayizi, ni igihugu gishinzwe imisoro n'amahoro. Rwanda Revenue, right? When Rwanda Revenue yo muri Amerika. Rwanda Revenue yo muri Amerika. Ufite ideni nta citizen baguha. Kandi resoro nyinshi zo muri Amerika zifite amadeni ya RIS. Uyishyure mubone citizenship. So ufite citizen, urumva rero ni byiza cyane, ni umugisha. Gutunga imbunda rero. Gutunga imbunda warumbajije. Ukajya ukagendana mu modoka. Ya, warumbajije gutunga imbunda. Ugenda ugakenyereyeho. Exactly. Ku buryo akurayo imbunda ye nawe ukayikurayo. Njyewe nicyo kintu ningera muri state ubu tuvugana. Niyo gahunda igiye, niyo process igiye. Ugiye guhita ugura imbunda. Ugiye guhita ngenda nige kurasa, kuko uragenda ukiga kurasa. Don't laugh bro, it's serious. A lot of friends of mine, abo friends banjye bose bagenda bafite barasa, bagenda bafite imbunda hano mu modoka hano ku isi. Amerika ifite ibibazo. Kubera ko urabona nk'uko uri ku driving andi gutaha mvuye nko mu kazi. Sambe yusu tatu zujo. Ushobora guhura n'umuntu ushaka kukiyongoza tu. Ushaka kukiyongoza, give me everything that you got in your car. Urumva, agatagushyira imbunda. Wowe tuzamara amaboko hejuru. Ariko uri gutagitsinga ku mbunda yawe tu. Ku buryo eba nari yarangaye gato gushaka gupapa cyangwa kureba ikintu ngako usa umurangiza ako kanya. Mbere yuko kurangiza niwe umurangiza. Nagufunga uyigenda ugakora uragenda nyine mukajya mu rukiko ariko evidence polisi itihagira igasanga afite imbunda mu ntoki, yari afite imbunda bayita self defense. Simbwiye umuntu wese atunga imbunda muri Amerika, ariko ni ngombwa kuba nawe watunga imbunda bitewe na state urimo nimba hatarimo umutekano. Ubu nugerayo nawe uzayigura. Ningera muri Amerika afite gahunda yo kuzagenda kuko uragenda ugakora trainings zo kuba warasa n'iki no kuba wakwitwararika. Ntabwo uvuga kurasa umuntu ari wese, ugomba kurasa imbunda ntabwo utunga. Sabe kuvuga akantu, ntabwo muri Amerika utunga imbunda ngo kugira ngo ubikihebe urasa abantu. Utunga imbunda nka self defense. Nk'umwana mu Rwanda ushobora kuba utunga imbwa kugira ngo umurujura naza imoke usa ubyuke. The same way muri Amerika imbunda ni nk'imbwa yawe ugendana mu modoka cyangwa no mu nzu ukayisasira kugira something happen abantu tubyutsa ikagusova. Ariko turindwa n'Imana. Biba bisaba iki? Biba bisaba iki ubundi wowe uhaba? Bisaba iki? Gutunga imbunda muri Amerika ikintu cya mbere gisabwa ni ugukora trainings.
uragenda ukajya kuri trainings ababishinzwe gutanga imbunda ukagenda kuri trainings ukabona license nta muntu umutunga license utunga imbunda muri America dufite license uragenda ukabikora ameza ngahe wagize ukamurira kurasa bakugisha n'amategeko ugomba gutunga imbunda ndugomba kwijyana aha arahana ugomba kwijyana ibi n'ibi kuri airport nako ugomba gutravelinga n'imbunda bakugisha ibintu bitandukanye barangiza ugatufata imbunda yawe ukayishyura ukata bigendera nta misoro nta ki donc ubu yifite gusa mu rugo kuko ngiye narabijyamo uguriramo amasasu gusa ubufitemo amasasu yawe ufitemo amasasu yawe barimo ubwo yemerewe no kujya ugenda ukayarasira ahantu udasakuriza abantu ukagura ndi ako baba wasasi wo ngugu wajya kurasa sujya kurasa icyo kurasa ukeneye kujya kurasa gusa cyangwa kumenya neza kwirasa United States ntabwo umenya gute kwirasa United States ntabwo wajya cyereka ari ahantu wabigenewe ari ahantu bakunda kujya kurasa hari ahantu wabigenewe abantu bajya kurasa bafite gutuboro nk'ama games mukarasa mukarasa biri official kandi biri fite license yabyo kurasa ntabwo wajya muri karitsiye aha ngaha bwo muri America nimba hajya bwo muri America ngo ujyanye ibyo kurasa oya none se umenya gute kwirasa kwa kundi umusirikare wari checking avuga ati imbunda yangira arasa cyangwa ntirasa aho ngaho wayiguriye baba bafite nani baba bafite ahantu ho kubigeragereza habugenewe hari icyumba cyo kurasa nara muri America ari ahantu abantu bajya nk'ubu ngubu ningerayo cyatsi kuruhuka mu mutwe hari icyumba cyo kujya kurasa uragenda bakaguha imbunda nubwo udafite license aho ngaho urayigurugura amasaha nk'isamwe cyangwa mirongo itatu ukaba kurasa gusurasa ubwonko bwawe bugati washobora kubifata nk'ubusazi ariko nyine buri wese aryoherwa n'ibintu akunda amerika ntiraguhindura iyo mugezeyo abajene by'umwihariko iyo umuntu akiri muto imyaka wagereyeyo abenshi muhita muhinduka actually that's true abantu benshi bageze muri amerika utaranywaga inzoga agahita anywa inzoga harya urumogero uremewe muri amerika urumogero uremewe wid ntabwo ari amasitete yemewe wid n'amasitete atemewe wid dore ko umuntu agahinduka imyitwarire ye ibyo anywa uko agenda ibyo akora akaba umuntu mu by'ukuri ugerageza gushaka kwisanisha n'abanyamerika afurika akagenda ayikuramo burundu okay that's true sabura umenya kwerega umuntu akunda kuyinfuluwansikwa n'ahantu hari sibyo n'abantu abana n'abantu na environment arimo na society arimo iyo ugeze muri state byaba biri twaganiraga ugasanga accent irahinduka icyo ni cyane ibintu byose birahinduka accent hano mu rwanda ntabwo abantu ntibakumva narakubwiye ngo accent y'ubugande na nigeria muri amerika ntabwo bakumva wisigara kuri airport ya boston kuko njye niyo boston ariko kuri airport ya boston tusiga accent yo mu rwanda cyangwa se mu bugande cyangwa ugahita winjirana accent yo muri amerika bakumva ya iyo ugiye ukababwira ntabwo ari tomato ntabwo ari tomatoes ya water ntabwo ari water ni water italy urabona nk'ubu ngubu amakoti yanjye yarangurira muri italy italy ntabwo ari italy ntabwo ku italy arakubwira ngo what is that what are you talking about ni italy italy si italy ni ngo ngubwo irari ntabwo ari irari abona go to irari irari yeah abona travel to irari nyine ndashaka kujya muri irari ndashaka kujya muri italy ariko umubwiye ngo can we go together in italy arakubwira ngo what is that it's a country what is that ntabwo spelling zo kamaze kuri spelling akamenya kumenya so it's all about accent so ntabwo rero kujya muri amerika akenshi abanyarwanda baturebeye mu mboni baturebera mu mboni bifuza kutureberamo ariko iyo ugeze ahantu uwe influencer n'igihugu urimo sibyo kugira ngo udahinduka rero bigenda kugira ngo udahinduka rero kugira ngo udahinduka bisaba kumenya uwo rya jambo navuze n'aha kumenya uwo uriwe huyu wa urinde wari ku isi kugira ngo ukore iki papasi yawe kuba ku isi ni iyihe kuko uri hano ku isi iyo umenye impamvu uriho ku isi ntabwo gupfa kwambara inkweto za nike wambara inkweto za sabe kuko uri sabe hari abantu bafite ama brand name iyo utazi uwo uriwe wambara n'iby'abandi niyo mpamvu nakubwiye ko ufite n'ama brand name iyi brand yanjye urabizi yego so rero icyo kintu rero imyenda nyibona kabisa exagite so rero icyo nakubwiraga rero kujya muri amerika ufite influence n'abanyamerika ngo utangire unywa ibimogi n'ibitabi n'amadrugs usaba kuba umenya ko uwo uriwe ukamenya n'icyakugeneye muri amerika umenya ko wajya muri amerika gushaka amaronko ukamenya ko wabonye amaronko ukagaruka aha ngaha ukubaka igihugu cyawe njyewe ndi egisampu ndi umwana w'umunyarwanda avuye hano n'ibindi muto njya muri amerika ni amatabi nkora ari umugi nkora inzoga nkwa nagira ngo akora ibyo nkora nkagaruka mu rwanda nkayivesitinga mu gihugu cyanjye nk'udusa uguhuza gute n'abanyamerika guhuza buhe buryo sivuge mu vayibu wumva wanyweye fanta wanyweye umutobe cyangwa wanyweye wide cyangwa wanyweye inzoga zikomeye cyane ziremereye egisagite urabona abajya bavuga ati iyo ugiye burya sazi azi byari mbisi iyo ugezeyo iyo yavuze za tapushi ibintu bijya ngo ibyo yisenze isa nk'uwe ibyo ni ibiki it's just accent type shit stuff like that bavuga ibintu nyine you know what I'm saying bro you know like let's go somewhere let's go chill you can go together with them chill ariko umenye n'ikindi muri amerika kugira ngo umenye ubuzima bwa amerika ubushobore gerageza kumenya icyo tugendera nazo nshaka kubwira urubyiruko ruri muri amerika
menya inshuti ugenda connecta nazo abana benshi bangitse muri America kubera kumenyana n'aba Spanish n'aba white people abana b'abanyamerika rero abazungu nta kintu bitaho mushura guruka mukanagira utambwira mushura gatakurasa kada ngamviye chuti mushura gura ukamukanagira utambwira sorry ndagukana akatakurasa sorero ibihugu bye bitandukanya mu bibugi n'agace kako bimesha basaba kumenya ko wowe n'ubugiye muri America ujyanywe ni iyihe purpose yego ugamije yuzi mpamvu yuzi kikujyanya hantu uririnda kitwararika ukamenya n'uburyo uhitwara kugira ngo ufate icyo ushaka bamara kugisingira kugarukira aho kigomba kujya ikindi cyo cyakugira aba diaspora n'ushaka investing visit Rwanda even you guys some friend of mine Kenyans people Ugandan people Nigerian people come and visit Rwanda. Rwanda is a place, it's a nice place to be. We got gorillas, we got a nice place, we got beautiful girls, we got everything. We got nice food, you know, just come to Rwanda. You know what I'm saying? Visit Rwanda. No, dufite abakobwa beza tugomba kubarata. Erega igihugu kiratwa n'ibintu birimo. Dufite abakobwa beza, dufite umutekano, dufite ibirunga, dufite gorilla, dufite tigers, dufite park, dufite ahantu henshi munajya gusura. Ese ukumbura iki cyane Feroz, iyo uri muri America? Iki ukumbura mu Rwanda? Ibyo ukumbura cyane kabisa ukumva Bashiki bacu. Chef, bashiki bacu. Uyu munye mashiki bawe urishima kugura nezerewe. Kubara ko muri Stats ibiryo. Kubara ko ibiryo ndabicuruza nakubye ko sinashira nkorera delivery. So ibiryo byo ndabirya gasombe ndakabona muri America ibinono, umuceri, ibishyimbo, amateke byose ndabifite. So nago mbana kumba ibiryo abandi bakumbira ibyo bakazi nangire. None se ubwo nk'umuzungu yaje kugura ikinono. Yeah, mubwira yuko ari iki? Mubwira ko ari ikinono? Beefy. Beefy. Beefit. Beefit. Yeah. So like kwebwe ni beefit ariko ari beefit. Beefy. Yeah. This is the beefy. Donc ikinono ni beefy. Beefy. Beefit ubwo ni kuguru ku kinono. N'uguru ku kwihene. Kwinga. Nabyo rwose se ikinono ko ari beefy. It's a beefy. Haraba cyane biri smoked sanga se bitari smoked atakubwira ngo do you have beefy do you have a smoked beefy oh yeah I do have it ngo tumu savi ngo kati beefy hanyuma se agasombe cassava leaves angahita amenya ko yuko ari isombe isombe ni cassava kugize mutafashe amazina y'u Rwanda ugende uyashyireyo kugira ngo natwe tugire influence arahari ni drapo y'u Rwanda iriyo mu video nyine ikinono umubwira uti this is ikinono yashatse kubimenya ari kuri McDonald's twebwe ariko babikuye ari mu bito McDonald's ya McDonald's ya eh kuki twebwe tujya kugura McDonald's ukayigura nyine ari gutyo yanditseho kuki bidashobora ko bavuga bati ah tujye mu kisoko ry'u Rwanda reka tuhindure tushyire kugira ngo bazamenye ibyo ari byo nyeka ko nacyo tabaye ikintu cyaba ari ikintu kiza gitekerezo mpaye nzavugana n'aba vendors bajya babishiraho bandike ikinono ariko baranabikora ku isombe bandikaho isombe barangiza gatandikaho cassava leaves Cassava, if you buy to cassava, we can go cassava. Yabari peas, yabari amashaza, we can go amashaza, we can go peas. Kujia tayi wona nusu kagungu rango. Ari winda vati ngo wenda ibisus. Oko na ibisus na bifte bifte frozen. Aka aleso mango ibisusa. What is this? Ibisus na bidia. Yeah. Byose na dodo byose biri frozen babiri muri freeze babifunze neza mu package kuburyo ubona biri muri alimentation base ubona bimeze neza muri store akavuga ati ibisusa agasoma ibisusa yeah ukamusobanura ko ari ibiki it's like a spinach hakuba mu be dodo no it's a green dodo nabwo sinashaka kuvuga dudu dodo it's a dodo it's a type of spinach na ma spinach sanga sama greens ibiryo ama spinach. Yeah. Business biragenda abazungu barabyumva ibyo ducuruza bya hano mu Rwanda. Oh my goodness. Actually akabanga gateye ubwoba muri America. Na mu Spanish utaza akabanga muri state cyacu niko kuvuga Boston na New Hampshire. Na mu Spanish utaza akabanga na muntu mu Nepal utaza akabanga kubera ko akabanga kararyoha. Ikintu kintu cyitwa isombe ku munota. Era ni ibintu muri America byamaze gufata indi ntambwe mutazi. Ibyo byacu bibi nahatwe dusuzugura barabikora. Akarabo biscuit. Abazungu baraza ngo, do you have a karabo? Do you have a karabo? A karabo biscuit, do you have it? Ati yeah, I do have it. Ubwo se niki kibamo kitaba muri ntuze muri biscuit z'iwabo? So baba bumva akarabo ntabwo karimo biscuit nyinshi. Ntabwo karimo isukari nyinshi. Kandi abazungu benshi baba bashaka nyine kugabanya isukari cyangwa se kuba batakuruzinganya weight, ibintu nk'ibyo ngibyo. So they just want to be away from sugar.
so bashaka ibintu rero biri sugarless ibintu bidafite sugar biri zero biri free sugar so rero yabonye yumubwiye ko kara yasomye akabona ko akarabu gakozwe buri akarabu karimo bijumba amata akayumva birenze akumva ko bifite ingredients zimeze neza yego Feluz aba muri Amerika yababwiye nibyo akora yababwiye na address wamubonaho hari na page ya Instagram yes sir fite page ya Instagram abanashaka kureba dukora bashaka gukurikirana imyenda ducuruza amafoto dukora ibintu dukora byose bya buri munsi mushobora kunkurikirana kuri FEROOZ Chris Feruz Chris FEROOZ Chris ahubwo ushobora kunyandikira niba ari ikintu runaka ushaka niba ushaka ko dukora mu bukwe niba ushaka kwambara neza niba ushaka gusa neza ukaberwa ushobora gutwara icyo muri state cyangwa se muri Europe dukora shipping we do shipping all over the world myaka hafi 6 umaze muri Amerika yes sir niki kugeza uyu munsi utarametriza cy'Amerika cyakindi gihora kigucanga kabisa munsi ku munsi utiyemeye ikintu narametriza naramenyera muri Amerika ari umutekano wa Amerika because I'm a young black guy na Tupac arabivuze young black guys nibyo nakubwiye tuba tumeze nk'i umupolisi w'umusubiye muri none umupolisi ari kuguhiga umeze nk'injangwe niki n'imbeba injangwe n'imbeba so ikintu narametriza muri Amerika n'umutekano waho ngomba kwigengesera ko bwije niko bukeye hano mu Rwanda dufite umutekano ariko muri Amerika umutekano waho urahari ariko nanone bisaba ko bwawe nawe wishakira ibyo nakubwiye ucyatse kugira nyine nk'umu black kugushaka guhangana n'ubyo na authority n'ubuyobozi barakurasa so kugeza ubu ngubu muri Amerika niwe wabutinze igihe kingana gite nagushobora kumetriza umutekano wo muri Amerika bisaba ko bigengesera cyane yego yeah aho tuye ni biki bavuga ku Rwanda oh ikintu bavuga muri Amerika igihugu cyawe nyine nkawe niwe hafite store niwe hafite studio ikora amafoto hafite imyenda byari byose abahatuye barakugurira ni biki donc ni biki feedback bavuga ku Rwanda iyo uvuze uti ngewe ibi ngibi tubikura mu Rwanda ukababwira hariho ukabasobanura the first thing batavuga Paul Kagame Paul Kagame but America bazungu bazi Paul Kagame cyane cyara ntangaje na mbwa Amerika utazi kereka babantu nyine badashaka gukora searching ako bazungu rabizi ko bakora research iyo wabwiye u Rwanda cyane ukababwira ko hariho biva oh from Paul Kagame excellence Paul Kagame I know that guy he's the best president in the world you know ido cyambo rya mbere nakubwira u Rwanda ruzwiho Paul Kagame muri Amerika yego Yeah. Twigarukiye muri rwabuzima bwa Amerika nk'umujene wagezeyo bidatinze urafatisha ikorana na business. Ni sawa cyane ababiyakara n'akazi kabo. Absolutely. Wavuze ko hari igihe cyageze kubera akazi kenshi n'amashifti wakoraga. Yes sir. Ugira stress. Ushaka kwirangiza, ushaka kubirangiza. Yeah. Ni gute managing stress? Ni gute muja muri Amerika ashobora ku managing stress? Nta mu buryo bworoshye cyane byikoreye kandi bigakunda. Ikintu cy'ambere exactly kuri njye ikintu cy'ambere cyabashije kumanaginga stress ndo umuntu burije kumbara gukira nkunda gusenga buri kintu gishobora gukulinga down imibabaro y'umuntu agahinda ko umuntu ibigeragezo by'umuntu ushaka kwiyahuruka bivamo ushaka gucika intege n'ubicika intege ni ugusenga ikintu cyamfashije kugira ngo nkulinge down stress muri kiriya gihe kugira ngo niyahure no gusenga ikintu cyose mu buzima uzakora n'uzi bajye gusenga uzibagirwa inshuti uzibagirwa ibindi uzibagirwa amashuri wize ariko ntuzibagirwa gusenga my friend gusenga arimo ibanga never stop to pray never ever stop to pray bavuze ko abanyamahanga badasenga abanyamerika ntago basenga mugira urusengero hariya rwa runaka uba mu rw'abanyamerika cyangwa ya mbere ningigira muri Amerika nasengera mu rusengero rw'abanyafurika ariko ashira igihe mutangira mu rusengero rw'abanyamerika donc abanyamerika bagacutuyemo barasenga barasenga kusi bose ariko n'abasenga mu dufite n'abakristo muri Amerika urabizi ko harimo ingeri zose abazima abasenga abadasenga gusa nyine usanga ugeze muri Amerika ntabwo ubona mwanya wo gusenga cyane nk'uko inaha tuba tufite kubera amashifti nakubwiraga no kuba busy cyane ariko nyine ko gusenga kwa mbere ari umuntu ubusabane bwawe n'Imana yawe ubwo bukonta kurusha ibindi byose yego reka kurigeze kubwira ko na dini ngira ariko ubu ngubu urarifite na dini na nubu na dini idini ryanjye n'urukundo n'ubumuntu n'uzi ngo gusengera nsengera mu rusengero address tefite cyacu nsengamo iyo cyacu rero niyo yawe iyo cyacu njya gusenga nk'umuntu ushaka Imana ariko idini ryanjye ni umuntu ko urukundo umuntu urangwa n'urukundo n'ubumuntu sabe niduhuru kambwira ngo Chris nabuza nafite inyota nka guha amazi ibyo ni byo dini Kristo ashaka n'abantu zi mu rusengero baba Kristo se baba Kristo ari bo bajura aba Kristo ari bo basambana aba Kristo ari bo barogana aba Kristo ari bo bakora ibiki ntubazi se
bimaze iki rero kuba uri mu rusengero uri gukora ibyaha ntabwo rero idini ryiza ari kuba umukristo cyangwa se umusilamu n'abasilamu nabo bakora bibi so rero idini ryiza ni urukundo n'ubumuntu umuntu nakugera afite inyota muha amazi umuntu nakugera afite ikibazo mufashe umuntu nakugera ashaka bitanu ufite icumi bivunjemo bitanu usigarane bitanu urabikiye ikibazo n'umufashe umuntu ibyo idini ryanjye mumaze no kubona amafaranga mana abantu bo muri diaspora ariko ntabwo yakwira abantu bose mumaze kubona amafaranga ariko ntabwo yakwira bose utekereza iki kuba abakobwa bakunda ba diaspora cyane ni ya mafaranga tubavugaho ni ya mafaranga abantu bababonana kuki abakobwa bakunda ba diaspora cyane teta ashaka visa iPhone ndetse n'imodoka ubwo nagusubije baba bashaka teta bashaka visa iPhone n'imodoka ariko si bose kuko ntibivuze ko ari n'ingo z'aba diaspora bashaka abakobwa b'inaha zigakomera si bahari abajama bo muri diaspora mwebwe ntabwo mushaka abakobwa bahariye muhita mwiyizira i Kigali n'abakobwa nabo uko batugenze nabo baza gushaka abagabo inaha abakobwa nabo bivirari bakaza hano kubera iki mudashakana rero abantu bari muri amerika first of all reka ngewe ngume n'iribanga tubwize ukuri urabizi ko ngewe ndi umunyakuri hariya hari abakobwa beza harakobwa bahari beza n'amafaranga namwe muri abakozi kuki mudashakana nk'abakozi bafite n'amafaranga bafite n'ubwenegihugu batafite ibibazo kuko undi n'umushaka ari hano i Kigali uraza kujya kumushakira ibyangombwa ama processes kumwishyurira ibintu byose bitanga amafaranga n'uyu mushatsi asigaye ahangaha accommodation n'ibintu byose n'ama renting niho biba kandi umenye ko n'ushatse umukobwa ushatse n'umuryango wose uriho murumu nawe utari kwiga uri university urayishyura byanze bikunze mama we narwara urishyura everything so urumva birumvikana ko bari depense ariko still tukabikora why rero tubikora umwana w'umukobwa iyo ageze muri amerika akahakurira niyo yamenye nakubwiye imico yabo kenshi irahinduka ni handi divorce ziba nyinshi iyo mushakanye mwembi afite ifaranga icyo nticyamera ufite ifaranga iyo aje mu rugo rwawe iyo umubwiye ngo inzu irasa nabi kurupa arakubwira ngo nta ntoki ufite mwese muvuye mu kazi ukamubwira ngo bebe ndananiwe ndashonje I'm hungry I need something can you do me something can you make me omelette arakubwira ngo no the stuff is over there go and cook for yourself teka ufite amaboko twese turananiwe tuvuye mu kazi urumva hari imico yindi baba bafite ijya kumera nk'iyaba white kuko abakobwa b'abazungu niko bameze ntibateka ntibasasa ntibakora iki bibera gutyo igihe babishakiye niko babikora ariko twebwe umunyarwanda kandi ntiboze inkweto ntiboze inkweto arabumbuye muraka so ariko umwana w'umunyarwandakazi ufite indangagaciro z'umunyarwandakazi yita ku mugabo niyo abonye umwicaranye gutya amenya ko ufite inyota ariko uri umutima utera agatabona ngo oh saba afite inyota ndavuga ati nkuzanire agafanta simba gatakuzanira agafanta so ariko hariya muri amerika ukuntu bimeze biratandukanye hano iyo umukobwa hariya umushatse ayakuriye hariya afite imico itandukanye n'iy'abazungu uzajya witekera uzajya wivomera uzajya witekera uzajya uswipinga uzajya ukora ibintu byose by yourself kujya guhaha ari n'igihe umukobwa akubwira ngo ujya guhaha cyane imodoka ujya guhaha uziteke kandi ndye akabikubwira gutya kandi ukihangana ukihangana wakora ikosa ryo gushaka guhangana nawe mugashwara mukarwana urafungwa imyaka itanu urabona bari muri prison imyaka itanu icumi muri amerika kubera icyo kintu abahungu benshi rero birinda gukubasha ku mwana w'umukobwa mutumvikana uri muri amerika ufite iyo mentality na mindset yo muri us atazavuga ikibazo runaka mugashwana mu nzu ukagira amakimbirane mukarwana ugafungwa bigasaba rero ko tugaruka bakagaruka mu rwanda akaza gushaka umwana w'umukobwa w'umunyarwanda ufite igifite indangagaciro z'umunyarwanda iyo ageze hariya ukiri fresh and clean iyo ageze hariya rero agerageza kugendera mu nzira za kuko ageze hariya bimeze ko ni wowe mukora orientation ni wowe umwishyugisha imodoka ni wowe umujyana guhaha ukamwereka ni gutya bahaha ntabwo bavuga tomato wazana abantu bavuga tomero ntabwo bavuga wota bavuga boro ntabwo bavuga ntabwo bavuga ibindi ntabwo bavuga itali bavuga eleri ugenda umwigisha utuntu dutandukanye bigatuma ko umukobwa umuntu amvanye muri rwanda akageza muri amerika kuki ntamwuba ariko wawundi mwahuriyeho akenshi ibintu byo kubana aba ari imiguruko ntabwo imiguruko every single day aba ari imiguruko n'umukobwa nawe wumviye hari akaza gushaka umuhungu uri inaha nawe yumva ko nagira arazamutegeka ariko akenshi bari mu bibazo byinshi umukobwa wese wo muri diaspora uza gushaka umugabo uri inaha kenshi abenshi basigaye babacika umutipe agira hariya amara ukwezi ugahita wumva ngo yagiye michigan kandi yagiye boston iminsi itatu bagiye michigan ukibaza se izi nkundo ziri kuva aho ziri kujya he ingo zikigiye ziri kuva aho ziri kujya he abakirisitu musenga dusengera ingo yitwa feruza arabarabuye ndabarabuye amaniga muri us
nukaze mu manuka hanga utangira gushora umufungo wawe ku mwana utarabasha kuza murebe umenye warewe ngo umenye ngaturuka he reka nubije shatse ushaka no muryango buri sabisha se umukobwa ushaka no muryango buri menye no muryango akomoka reka nta mwanya mubona mushaka amafaranga I understand ariko se mugenda hanga sabe na mwanya mfite ibyo nakubwiraga buriya mucoma umutipe twa mucoma ashora kuza kunkurikirana abantu benshi bona ko ari umusazi ariko mucoma ari binavuga byo binavuga byinshi bibare byo ibintu byinshi mucoma avuga ku ngo ku nkundo mujye mwumva mucoma nubwo ari bimwe namwe namwe kumwumva nabisanga kurya ifi mujye muvangura ibintu mucoma avuga ari binavuga kwitotora ne kwitotora ariko ibintu avuga bize mukumva n'ukuri abatipe rero kugira ngo abakene cyane abakobwa nyamuneka uza mu Rwanda nguje gushaka umutipe mu Rwanda utaramekinga shuba ko ameze gutyo ya benshi nukuvuga ngo abakobwa bo muri diaspora abava muri diaspora bakaza no mu Rwanda gushaka abatipe yishakira wa mutipe usa neza ku ifoto cyo ni cyambere ewanza wateruye umeze nguri cya kwa Feruze ariko udakora I understand no se mutipe ukora ifoto buri munsi kugira ati babe uyu munsi nagiye muri gym uyu munsi nakoze utu uyu munsi ibintu nk'ibyo ngibyo ku buryo ifoto ngira ngo mamukumbuye ibyishimo ngira ngo niyo mpamvu cyane kuko bafite stress z'akazi aho ari muri stress y'akazi abakeneye umuntu nibura bavuga n'utuntu turi soft utuntu turi soft umuntu umuruhura mu mutwe ukakuganira kujya umuganirize depression shire n'akazi n'ibindi bitandukanye ese birashoboka ko umuntu yaba muri biriya bihugu nta depression cyane kuko nibyo nange nta depression mfite ubwo amafaranga yarabonetse rero ntugikora cyane ni ukunyurwa n'amafaranga yabonetse ni ukunyurwa naranyuzwe danyuzwe mu mutima wanjye ni ukunyurwa sabe ni ukunyurwa buri ushaka byinshi ufuta bigezeho biragusaza biragusaza ugafuta bigezeho ariko unyuzwe na bicyo ufite na bya bindi byinshi utashakaga ubugira aho utarubize yego ijambo rika risubiremo iyo ushaka byinshi muri ubu buzima kubera stress no gushaka guca mu nzira za panya ufuta bigezeho ariko iyo unyuzwe na bicyo ufite bituma ugera ku na bya bindi byinshi utatekerezaga kubera kwihangana no kwizera Imana yego yitwa Feruze Chris no kuri Instagram niyo mazina ye umusacyo rero tumubona amafoto meza cyane afite kuri page ye rero tubyibwira ariko ifite ku mutima wawe ushaka kubwira abantu ho ku Isimbi TV ikintu ushaka kubwira abantu ari ku Isimbi TV ndabakunda cyane narimba kumbu yashizeje kinini cyane ndabizi ko nabo bankunda n'abatankunda ngenda bakunda cyane pe abanzi banje mbaye hobe n'abankunda mbaye hobe kuko mutaza kunyanga simba ndaho ndi uyu munsi ne mutaza kunkunda sinari kuba ndi aho ndi uyu munsi so mwese rero yaba bankunda abanye banyanga mwese ndabakunda cyane isimbi ndayikunda ni umuryango mugari iyo ndahangamba numva ndi mu rugo mba numva ndi muri salo nimuze kwikanga mu kanya niryamiye yego Feruze ngiye gusoreza kuri iki kintu kugira ngo nkurekure wigire mu wigire kuri ubuzima kigali mu wamukumbuye kugenda mu mukumbuye ahantu hari abantu mukaganira mukara imiryango inshuti y'abavandimwe Rana nkura mugabo kora ko nyitegereza nawe ndaje musuhuze nabura ari umuntu mwiza mu Rwanda ari amahoro abantu ni beza none ukuntu nishimye ari kunde bakishimye ugasanga umuntu muri commentaire mura commenting ibintu nagunzi ni wambonye ndakureba gusa kishimye ugomba gusa ugo turakara ukandika ama comment dafatika ariko uriya muntu ari kunde bakanyishimira mana gumugisha arawakiriye mu gihe umaze kwisi waye mu buzima butari bwiza wa mu buzima bwiza wari mu buzima bwiza cyane cyane n'icyo buzima bwakwigishije ubuzima bwanyigishije ko ngomba kubaho niyoroshya ubuzima bwanyigishije yuko meze nk'amazi n'icupa amazi nashira ndi nk'icupa mu mazi amazi muri njyewe n'imana muri njye ni umwuka umunsi umwuka washizemo nzajugunywa niko ubuzima bwanyigishije ngomba guca bugufi nkabaho n'umuntu uwo ari we wese iyo nakubwiye umuntu umusekirite wanjye n'inshuti umushito wanjye urahanga kuri kamera utari kubona behind the camera ni mu mwana mwana turabana n'umushito wanjye arabizi umushirano ngira no umusekirite wanjye tuganira nk'inshuti magara kubera ko ubuzima bwanyishije guca bugufi nakubwiye ngo ngiyewe ndi icupa umwuka mumeka na amazi amazi y'inyange cyangwa se amazi yose tunywa akarisimbi iyo ashize icupa turarijugunya n'ubuzima busanzwe umwuka iyo ushize turajugunywa rero mu gihe ndi ku isi nzabaho niyoroshya kandi nabwiye imana ubutunzi bwose uzama buzatuma ntandukana na sabe uzabunyine utuzi rwose uzama buzabaho ngo mu bwamukire buyemera uzabunyine ubuzima bwanjye ni kubaho niyoroshya simplicity humble akunda abantu nacyo kintu the ben yanyigishije ikintu kingiye mushaka kubwira abantu mureke kuba cyane kwegera abantu cyane mwegera n'Imana kubera iki iyo umwuka washizemo abantu twese kwirimba baraduta ariko hariya mumva umuntu musigarana ni Imana yonyine iyo yonyine mama wanjye ni impfa azazarire
ku gituro cyane no gutinya nta kwegera aza harakwegera se kwa kurira nyina ari gutaba indabyo n'umugore wawe cyangwa se umugabo wawe ariko bose baragusesera bakarira bagahogora bakajya mu mamodoka bagataha ariko uwo mugabo musigarana nawe ni yamana ku bantu bizera imana ku bizera bizera kristo ni yesu musigarana aramumva musigarana muri kubininga sasa waribye wacapuye cyabe modoka wamucapuye telefone cyangwa se umuhaye amazi ngaho twizamukire sha eh wakoze ibi nibi cyangwa rero ikijambo navuga cyanyuma nabwira abantu tugerageze tube ubuzima bwo kwiyoroshya dukunda abantu ariko none dukunda imana kurushaho kuko umunsi twavuye muri ubu buzima umuntu uzasigara nawe wenyine gusa ni imana mumva yanjye izasigarana n'imana thank you urakoze cyane Feruz nyagasana kugirire neza byonyine kubuyivuze ukayivugira kuri platform ingana gutya amen ikintu gikomeye cyane ibyo kuri message ushobora kugira ku bantu bake ariko bingenzi ibaze umusore muto nkanje ushaka kuryoshya naza mvuga ibindi ariko nzimana burya aka kantu ngiye kukavuga umusore ugezweho muri iki gihe mwabakobwa nawe mushaka umugabo mwiza uwo utarashaka ngiye kukurabura umutipe mwiza ugezweho muri iki gihe wakuba ku rugo ni umutipe ufite imana mu mutima amafaranga mu mufuka n'ubwenge mu mutwe udafite ibyo ngibyo ntushaka umushize ku ruhande afite imana gusa imana mu mutima amafaranga mu mufuka n'ubwenge mu mutwe imana gusa ntihagije muri iki gihugu ubusa uzajya muri simba hari ujye gusaba umugati ukoresheje imana uzabwira mani ndavuze mu mugati bazagukubita kora ikofi ushaka ubumenyi ushake n'imana kora ikofi mbere na mbere kora n'ubusabane n'imana nicyo kintu cya mbere senga icya kabiri kora ikofi kora ikofi kabisa ku buryo idahinika imere nka bibiliya kora ikofi idahinika imere nka bibiliya icya gatatu cyaza ubwenge byuka mu gitondo wumva motivation speaker wumva nimba uri umukristo wumva abakozi b'imana bamwe na bamwe nimba uri umuntu wumva abasilamu nimba ufite umushehe wumva mwumve cyaza ubwenge kora cyane ubona amafaranga senga imana unakoresha ubwenge bwawe umugore mwiza azaboneka yego Feruz urakoze cyane murakoze cyane sabe imana ibahe umugisha ndabakunda cyane sibi i love you so much peace out